Ico tukora tuguha link. Yego. Iyo link tukubwira isaha iragera ya saa 9 ugakandaho kibona mu materaniro. Yego. Nuko tubikora udakeneye kujya mukeneye kunganiza nomero irahari hari n'abatubwira ati nge sindajya aho ngaho ariko nyene ko nsengera biri mwihariko. Yego. Nabyo kwishiraho nico twahamagariwe no gusengera abantu. Ejo bundi kuwa uyu munsi turi kuwa kane. Kuwa kabiri. Kuwa kabiri nabwirije kuri radio Nkora Mutima. Yego. I Kigali. Ndangije kubwiriza nasenge abantu barwaye nafite ibibazo ikintu canshimishije. Umubare mwinshi w'abantu nasengeye n'abantu bite batuye ibyaha bari hano. Haleluya. Naraye ntaryamye baravuga ati mugabo turatsinzwe n'ijambo. Ntabwo ujubeshya iyo usezeranye urasohoza ntabwo ujubeshya mana narabibonye iyo usezeranye urasohoza ntabwo ujubeshya ntabwo usezeranye umuntinka ngumuhihene cyangwa umusezeranye imodoka nyuma umuhigari ibyo bikorwa n'abana b'abantu batagira ubuntu kandi wowe mana yanjye wuzuye ubuntu ntabwo usezeranye umuntinka ngumuhihene. Reka tubasuhuze abakunzi ba Concorde TV show aho muherereye hose abari mu Rwanda mu ntara enye ndetse mu mujyi wa Kigali abari mu mahanga mumva ururimi rw'ikinyarwanda turabasuje cyane kandi dushimira cyane by'umwihariko abantu bakanze subscribe ngo badushyigikire twaba tugeze ku subscribers 2,000. Turabashimiye muri ab'ingenzi mukomeze usharinge bagenzi bawe nabo kugira ngo badushyigikire. Nawe ubonye ikiganiro ubwo bwa mbere ndakwinginze ufate amasegonda 15 ukande kuri subscribe nkuko twabasezeranyije ko tutagomba kubicisha irungu. Uyu munsi turi kumwe n'umukozi w'Imana muzi nk'umuhanuzi, muzi nk'umuririmbyi, muzi nk'umushumba, ariko ayo matitire yose inkuru niyihita iyamira. Ni Pastor Sekazuba Jean Damascene. Amen. Uraho neza Pastor? Ndaho ndashima Imana. Akantu numvise ngugira ingeso ariko ingeso nziza reka dutangire niyo ngeso yo kubanza twiragiza Imana byo tugiye gukora byose. Uri mwiza Mana ubereye neza bagutegereje bose uri giti kinganza marumbo urubwugamo bw'umugaru urahambaye urarufa na omega itangiro n'iherezo. Iyo uvuze biraba wategeka bigakomera. Ndagushimye mwami ko nicaye imbere y'abana bawe badukurikiye hano ku televiziyo ya YouTube ngaho nyemerera mwami umwanya tugiye kumara imbere yabo ibyo uduha bibagirira umumaro bigira bibavana bibageza abadukurikiye barwaye ubakize abadukurikiye bafite ibibazo byanze gukemuka ubikemure. Nyemerera uyu mwanya ubane n'umuyobozi wa gahunda w'iki kiganiro nanjye umutumirwa unshigikire umpe ibyo kubwira ubwoko bwawe ngaho mwuka w'umuziranenge atuyobore abarushe n'abaremerewe babone ukuboko kwawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Pastor umeze uti? Ndashima Imana. Wambaye neza tugomba kujya tubivuga. Amen. Wambaye neza agakweto keza. Urakoze cyane. Sinzi ukuntu wari ukukita ngo gatubigira ibanga muraza kukabona ikoti ryiza nono ikirenzeho ukagerekaho idarapo ry'igihugu. Yes. Bisobanuye iki? Buriya buri wese agira imyumvire cyangwa no kubimugira ndibuka rimwe. Impamvu vango bisobanura iki? Yego. Nahagurutse hano ndi mu ndege. Ngeze mu gihugu umuntu arambwira ati rero abaranyongoreye ati aha tugeze se kuraho. Ndavuga ubwo naba nihakanye igihugu cyemera ahantu hageze. Nta cyana akoze kandi niko namusubije byagenze neza. Yego. Rero kuba nambaye idarapo ry'igihugu cy'u Rwanda
cyane ukabona n'umuntu aranezerewe ku modoka ashizeho idarapo ry'igihugu. yego ni umunezero, ni urukundo, nkunda igihugu cyanjye. Kandi n'abataryambara si uko bacyanga, baragikunda, ariko ngewe niko nahamagawe kandi byanjemo, ngira ngo mu myaka myinshi abantu bazi ko ikoti nambaye riba ririho idarapo ry'igihugu cy'u Rwanda. yego hari impamvu nyinshi. Yego uvuga ngo abapasiteri bamwe ngo uryambaye ngo bawivanze mu bya politiki, ariko njyewe ndebye mbona ubuzima bwose n'undi politiki birimo. ubundi iyo uri umupasiteri udakunda igihugu ntabwo uba uri umupasiteri cyane pe. umukozi w'Imana ni ukunda igihugu cye. umukozi w'Imana ni ukunda igihugu uko byaba bimeze byose. kuko wibuke ko niyo dusomye Bibiliya itwereka abagabo batatu. yego uwo bita Seduraka, Meshaki na Abedenego. baravuze ngo amateka y'iwacu ntatwemera gupfukamira ikigirwamana. yego niba ari amahame y'igihugu cy'u Rwanda ugomba kwitwa umukozi w'Imana ariko ukunda igihugu. yego nta mukozi w'Imana ugambanira igihugu. impamvu Elisa Imana yamukoresha ibintu birenze ibya Eliya ni iki? ntabwo mbizi tubwire. Elisa yakundaga igihugu, nicyo ni umuhamagaro wa mbere wari uri muri Elisa. yakundaga Imana, kabiri agakunda igihugu. niyo mpamvu yabwiye umwami atumva wikwishishimura imyenda ngo uterwe ubwoba n'Abasiriya. igihugu cyawe kirimo umuhanuzi, mubwire aze. ahamagara uwo bita Namani, araje iwabo, yamenye ko hano muri Isirayeli hari Imana. icyo ni icya mbere. kabiri, niwe muntu warangije intambara akoresheje gusenga. iyo ataba akunda igihugu ntiyarangizaga intambara mu gusenga. niwe wahumisha ingabo z'Abasiriya, zirahuma, arangije zifata amateko azijyana ibwami. ako kanya biriranditse ngo intambara yita ihagarara, ubwumvikane bwa Siriya na Isirayeli biteho bakimwe ku muhanuzi. Imana bati kubera gukunda igihugu, shobuja yakoze ibitangaza 7, uzakora 12. nuvuga ngo Elisa yakoze ibitangaza 12 yakoze 13. icya 14 gikorwa n'amagufa ye. hahandi hamwe baje bikanza abantu babirutse bakashugunya umurambo ukagwa ku magufa Elisa bari baramuhambye, agahita aguruka akabiruka ahubwo akabanyuraho nk'akavatira ameze nk'agurika, abantu bakagira ubwoba. nicyo cyabaye cya 14. icya mbere y'ukunda Imana ugakunda n'igihugu. yego Imana iragukunda cyane. bivuze ngo nta mukiranutsi upfa kwakunda amagufa ya Elisa nayo. Bibiliya iranditse ngo n'urupfu rw'umukiranutsi, niko Zaburi ivuga ngo n'urupfu rw'umukiranutsi nubwo igiciro mu maso y'Uwiteka. yego urupfu rero nta mukiranutsi ugambana. nta mukiranutsi ubona umwanzi ateye igihugu ngo amuhishe. yego kirazira. kuko ubu butware bushirwaho n'Imana. yego niyo mpamvu bavuga ngo Imana izagira ite, izabimfashemo barahira. iyo Mana rero mu ndahiro zabo baba bavuze ngo izabibafashemo, iyo wongeye kubagambanira uhangana n'Imana, ntabwo ucitwa umukozi w'Imana. naho kwambara idarapo ni ugukunda igihugu, nkunda Imana, ni umupasitori ariko ukunda igihugu. yes rero ibya politike ubu ngize n'amashuri bakavuga ati mfite nk'aya mashuri, leta ikagira n'itegeko ibyemera, ikavuga ati rero tukugize intumwa ya rubanda kandi we pasiteri, nabyo nabikora cyane kabisa. mfite amashuri basaba bakavuga ati kuko dufite dufite ibihugu bifite abapasitori kandi b'abadepite. yego Rwanjima ni umudepite, ni bishop no mu gihugu Tanzania. Bishop Tanzania ni bamwita bunge. bunge mu Giswahili ni umudepite. uriya ni intumwa ya rubanda kandi ni umubishop, kandi arabwiriza ibiterane byinshi. rero nivuga ngo umupasitori ngo hari ibyo atemerewe. dusoma Bibiliya itwereka ko ba Dawidi bari abami ariko bubaha Imana, bashizweho n'Imana bakora n'imihango ya gitambye. none ariko bakorana n'abahanuzi n'abatambyi. yuko Dawidi yumviye uwo bita Natani. kuki yamwumviye iki? uriya Natani yagiye ibwami, iyo adakunda politike ntiyajya kubwira umwami, ariko yakundaga politike y'igihugu cye. aravuga ati kambwira umwami, yakoze ikosa kandi aca mu bwenge mubwire. rero iyo udakunda igihugu ntubura umukozi w'Imana. abankurikiyeho muri mwese waba ubwiriza abantu ugahanura abangiza ukajya mu matiko yo gusebya igihugu ukakivuga ko kitari, kuko Imana icyo dushakaho ishaka kugira ngo tuvuge ibintu by'ukuri. hari abantu ujya kubona ukabona avuga igihugu cyari mu gihugu, ariko wagera hanze wasanga bakigamana no ukabana n'abagambanyi. icyo gihe Imana ntagikubara nk'umukozi w'Imana.
umukozi w'Imana nuwe nubona Concorde yambaye ishati y'umweru ukavuga ati namuse mu Rwanda yambaye ishati y'umweru ngera wagira na Uganda ukavuga ati yambaye ishati y'umweru bakavuga ati oya ni y'umukara oya ni umweru niba u Rwanda hari ico rwagezeho nawe ubona ko cagezweho ugafatanya n'abagipfobya ntabwo uri umukozi w'Imana kabisa. Ibya bindi kwa kundi wavuga ngo wakunda ngo Imana ikukanga abantu. Yes. We barakubajije ngo ariko ko batubeshe ngo mu Rwanda ngo hari inzu bita convention koko birabintu sukubeshe. Ukavuga ati rata ni ibikabyo nuko kandi usize convention igize ite ihari. Ukimana ntagikwemera. Imana ikenera abavuga ukuri. Yego. Niyo mpamvu hari abahungu bavuze ngo naho itadukiza ntago twapfukama kuko amateka yo barayazi kibayahinyura. Niyo mpamvu bari abadanyeri bavuze ngo ibyo kurya byanyu niturabirya turarya ibishimbo gusa nsya baravuga ngo amahame yiwacu natwemera kurya ibintu byanduye byahumanye by'ibwami. Bivuye ngo aho ugeze hose haranira uvuga iterambere ry'imwemere yawe by'ibyo wabonye ubihagararo n'amaguru abiri niyo waje mu muriro kubera ko uhagaze mu kuri kw'Imana kandi Imana ibona ko ari ukuri Imana izakurwanirira. Ariko nugira umwuka w'ubwoba Imana izakuvaniza ntabwo kuko Imana ikora n'abanyabwoba. Convention irahari bati ko batubeshe ngo irahari uretse na komishari Mariyoti ubabwira ati ibyo ati mwaza twe hari uwo nabwiye aravuga ati sibyo bibaho ndamubwira imihanda zubatswe mu ibereshi kuko eraza hano muri tete kwakira ibiziba dukubitanya ati sibarahuba ati n'ibintu hababesha tarabya birahari. Imana ikeneye kugira ngo uyikunde ukundere igihugu cawe. Yego. Yes. Warukoze kandi wambaje akantu keza cyane pe. Pastor ijambo waranditse ku modoka yawe uvuga ngo nta buzima Imana itahindura. Bitewe n'iki? Impamvu nanditse ririya jambo nihereyeho. Yego. Mbona uburyo nabayeho mu buzima. Ubuzima nahinduriwe nahise ntekereza ko nubwo abandi butari bwahinduka Imana yabuhindura. Yego. Kuko sindi umwana w'ikinege imbere y'Imana. Ngo abarenje yarekeyeho kuba yahindura ubuzima kandi yacanye nta nubwo bwari bwahinduka. Cyakomeje. Yarambwiye ngo hariya ngo nukumboja nko kumubyeyi ateka agakora mu nkono. Ababyumva batabyemera babyemera. Impamvu nanditse ku modoka yanjye rero niye ngo nta buzima Imana itahindura. Mu muhindurirwe yanjye n'Imana no kwemera Imana nagiza ihame rivuga ngo niyo nasanga umuntu agenda kurutinda hasi sinemereye kumusuzugura. Kuko iyahinda ubuzima bwa sekazuba yahindura ubwo umuntu mbona akasuzuguritse. Niyo mpamvu mu byiringiro nihayemo nanditse kwiriya modoka yanjye nandika ngo nta buzima Imana itahindura. Nashaka kubwira iki? Nashaka kubwira umuntu wese ubona ko ubuzima bwapfuye sitambo ni ngewe nta nubwo ndavuga abandi. Hari igihe ngo zana ikimenyetso ngahita nitanga ikimenyetso kama ngo iyahinduye sekazuba w'umujura. Yego. Iyahinduye sekazuba w'umwakanyanga. Iyahinduye sekazuba wakoraga ibyaha byinshi. Iyahinduye sekazuba warwanaga n'ubuyobozi akajya narwana abagitifu imirenge. Aya masaha kugira ngo abakirwana gitifu umurenge bakaba bari kumwe ibyemezo by'ishime iyo ngiyo ntago yarekyaho gukora iracakora n'abandi. Niyo mpamvu ngo nta buzima Imana itahindura nasubije amateka yanjye nyuma kuko nageze naho mvuga ngo ningeza muri 2005 nzapfe. Niyaturaho gupfa. Nabaho ngo Mana ngiwe ku bwanjye ndi ikihebe kuko ico gihe nageze naho nibona ko mfite sida. Uri harigiye uja mu byaha wangwe n'ibyo bwenge ukumva ko n'ubwandu bufite none nkumva ko 2005 ntazagezayo. Naba ngo ningeza 2005 ibyo navuze 2003 2004 nzapfe nzaba nararamye ndebera imyaka irenzeho 20 kugeraho ukora ibyaho ukagira naho wiyaturaho urupfu ukabona ko uri urupfu ukabona ko uturanye n'urupfu ukabona ko ejo utazaramuka. Rero iyo yahinduye ibyigahindura ubuzima bwanjye niyo byandeye kuvuga ngo ndanditse ngo nta buzima Imana itahindura. Nukuri kuko ndibuka rimwe ntwaye imodoka ndi muri Kigali umuntu yasomye ira jambo ari ikirimo bamusunitse ahita azamura ngo nanjye ubwanjye Imana izabuhindura. Urumva ijambo rimwe rivuza ubutumwa mu mujyi. Mbura nundi bahetse kuri moto ndimo ngeze harya kuri polisi ku Muhima nawe abarakimutse ngo Mana ngo nanjye ubwanjye ubuhindure. Haleluya. Ni ijambo nasanze ko ubuzima bwose foromire urimo Imana ubuzima bwe yabuhindura. Bishatse kuvuga iki? Nawe yabuhinduriye ntugasuzugura uwo muntu itari yabuhinduriye.
kuko bwaca mu gitondo Imana ikamuhindura ubuzima burenze n'ubwawe wabonaga. N'ibyico bibiri, kutiheba nawe yabuhinduriye, kudasuzugura abandi, kuko ishobora kubuhindura ikugira mwiza ikanabuhindura urugukena. Buhinduriye kubugira bwiza pe. Woya ibyo ndikubwira bamwe bameze neza, yego bakaba biyemera. Kare nateze umuntu imodoka nyirahangurike, nabuze imodoka mbona niwe wenyine yicema ncuraho, ndavuga nti ariko ngiye Mana, ngiye ko naho nagendaga ndi gutwara abantu, uyu muntu koko yanze kuntwara ari mu modoka wenyine agenda na gahoro koko bite. Ariko wenda namutekereje, ariko sinamenye ibye, sinamenye na porogaramu we, sinamenye n'amahame y'imodoka ye, ariko numva ko nagatekerejeho. Ariko nikurikije kwa kundi n'umuntu yavaga mu murima yabona imodoka yanjye akayihagarika. Rero dushaka kuvuga iki? Ubuzima waba urimo bwose yabuhindura. Ntabwo tuvuze ubuzima bwo kuvana iyo hasi basekazuba, n'ubuzima urimo mu gashorishori yabuhindura ikakumanura. Irabishoboye. N'ubuzima bwo kuba uri muri mataje ukaba utuye mu mataje yakumanura ukananirwa no gukodesha inzu 20. Ibyo bintu birimo inyigisho ebyiri. Nta buzima Imana itagira itahindura. Hari ukuvana mu buzima bikakugira ubuzima bwiza, hari no kuvana hamwe urukwirata wumva kukomeye ikakurinda imuri ikagushira hasi yabo wasuzuguye. Icyo kintu bacyumve neza. Yego. Tutavango no kuzamuka gusa no kukumanura yakurinda imura. Nabonye abantu, hari umugabo umwe kera yarakize arangije arabyara, uwa nyuma yabyamwita ngo ntaco nkiyisaba. Ntacyo nkiyisaba. Nta nubwo akisaba kurera abo bana. Yes. Arapfa, intambara iraba, arapfa, abana baba bamayibobo, ibyo abasigiye baragurisha, ntaco ngize ntaco nkiyisaba. Shuti bene data, mureke kwita abana banyu ntaco nkiyisaba. Umenye aho hantu uri mwiyo ntebe urimo, mwaye mu miliyoni ubitse, umenye ko bwaca mu gitondo. Tujya tuyibona no hano. Njyari umukino umwe hano mu mujyi wa Musanze, nasabye mugenzi nka mpe audience mubwira ikintu Imana yari yantumye. Kandi yari umukiro uzwi hano muri Musanze bamufukamiraga. Kandi bana yabinyeretse icyo genda byibuka. Hari umugabo wacu wari utuye iwacu, yari nk'umukozi we na wari umukire. Hano ariko ko mfite ubanuzi bw'uriya mugabo nubwo akomeye, nubwo bamukomera amashi, nubwo bamwise izina ry'abanyamahanga, wazampa ubutumwa bwe nkagenda ngabumubwira. Mungu iyo umuntu akize atanarokotse atarageze asenga yumva ko abarokora ari abasazi cyane pe. Ariko mw'iyi minsi imiyaga nari nabonye yamukozeho. Rero ndashaka kubwira, kandi yanze kuguha karibu mubwira cyane, kuko hari igihe Imana itanga imbuzi iri kugira ngo ihinduke. Ubu niyo mpamvu Imana yavuze ngo sindarimbura Sodomu na Gomora. Bambe sindarimbura Ininive yo najyayo. Yego. Ahandi Imana ushobora gukora icyaha yagutuma imbuzi ugahinduka. Rero bishaka kuvuga iki? Aho ngaho uri mwese. Yego. Aho ngaho uri bwaca mu gitondo bagakanda interrupteur ikumanura hasi. Yego. Aho ngaho uri hasi uri kugenda wabuze n'igiceri cy'ijana. Mu gitondo Imana akanda interrupteur ikakuzamura, ukabika muri za beka, ukabika mu mabanki akomeye, ukabara amadolari, ukubaka amazu. Rero ubuzima bwose Imana yagira ite yabuhindura. Pastor, wumva umeze ute nk'umuntu wiyaturiye uti 2005 nzapfe, wumva warihebye? Ariko ubu abantu bakaba baguhamagara ukabasengera, n'abari bafite kwiheba bumva ko ubuzima butabonetse, Imana niba ndabyita Imana ikanyuzamo ubuzima bwabo muri wowe. Sinzi uko ndabivuga. Wumva umeze ute? Uko ndabyumva, Imana yireba nk'abantu. Yego. Nge niyirebaga nk'umupfu, ariko Imana indeba nk'umuntu muzima. Kubwanjye kubw'ibyaha byanjye uko nakoraga nabona ko nta mumaro mfite. Mumaro wanje ari uwo gupfa. Ariko Imana imbonamo umumaro. Umumaro ukomeye n'uyu munsi nicaye imbere y'abantu. Nicaye imbere y'abantu kubera ko ndi umumaro. Yego. Icyo gihe nta mumaro nibonagamo. Rero ibyo mbyiyumvisemo ngewe ntago nibuka ubuzima bwanjye kubera ko abantu babunyibukije. Ikintu nshaka kukubwira cyo kuri, haba n'igihe ndi kugenda njye nyine mu nzira nakwireba ngahita nibuka ubuzima bwanjye, amarira akaza. Nge ntago nibutswa ubuzima bwanjye yuko abantu banyibukije kumeze neza, ko wambaye neza. Habaga n'igihe nambaye neza nagenda mu nzira nkabana ariko imyenda ni ngewe yambaye. Ikintu kigahita kinza kikamfata.
nambitse nk'ibihumbi 100 abana inju bitse ibihumbi 100 njyewe narakubitiwe 1400 c'umuntu nari ngiye muri nasanga ashize muri saro akankubiti hano urushe mu maso amaraso gakava mu jisho 1400 wayibye nagiye ahantu ubuzima Imana itahindura 1400 nyakubitirwa ishi ijisho ryanjye rivamo amaraso niyo mbitsera ayo mafaranga njya nikanga ni njyewe bitse amafaranga ni njyewe bitse miliyoni ni njyewe uri gutwara imodoka yego ibyo bintu ni njye ushumbya abantu ni njyewe aka kanya bari guhamagara ngo uzasezeranya abageni ejo bundi huti ugiye gusezeranya igeni usezeranya ni njyewe uri kuruka mu ndege abantu bakampereza indabo yego ibyo rero bitangira ubwoba ngahitamo ngo rero twewe tureba uko Imana itareba tunatekereza uko Imana itagira idatekereza nge ntabwo nibutswa ibitangaza kuri ngewe kubera ko abantu babinyibukije ahubwo niyo nige nyine mbona ko ndi igitangaza mu nzira nshingiye aho navuye nshingiye no kwiyatura ngo 2025 nzapfe no 2025 myaka 20 ashize uretse nanjye n'umuyobozi wanjye w'umurenge inabaye ikibazo arangije aravuga ati afande niba mbona zanyuze ikirasa mumurasha umurenge wagira iki wagira amahoro urumva kugira ngo umuyobozi w'umurenge agira avate afande n'imbunda zizibutse zikirasa nk'umurashe umurenge wagira iki amahoro none ubu ukabura umufatanyabikorwa w'umurenge n'akarere kuko nzi abo wishyuriye mituweli abaturage wishyuriye wubakiye amazu barenga 5 yes man urumva nawe ari kubona ko nkwiye kuraswa yarabyatuye mu nama inshuro 2 kandi nawe ukabona ko kandi nanjye noneho wabyisabiye ute nkanjye ngabona hari isasu ryanyiteguye kuko nagendaga nikaka ko ngomba kuzaraswa bisaba rero iki buri muntu umwitondere nukuri buri muntu wirangiza amahirwe y'ubuzima bwe kuko harandi mahirwe muriho niyo mpamvu ngera ku muntu niyo mpamvu ubona burabwana bwo mukidaho nabugera ari bamayibo sindi umukire simfite byinshi ariko kubera ko namenyeje iyo ngeze mu isantire mu kidaho baza biruka hari igihe nabajyanye bajyana muri restaurant turarya aho babahe n'inyama nsanga abandi muri restaurant bakire bari kurya inyama namwe babahe inyama kabisa ukejo hawe uzigurira n'inkoko ndi kugura inyama y'Icyatanu ya 2 ariko ejo uzigurira inkoko ndi kugenda nkabagura boda za 2 ariko ejo azagenda yambara inkweto nk'iyi muri kuvuga ngo nambaye inkweto yambare n'irenza igisinde urumva rero bishaka kuvuga iki ntugacireho umuntu iteka niyo mpamvu arumbaje ati nkawe iyo wibona ngewe ubwanjye umutima wanjye n'iyi karuvate mbona kari gitangaza uretse ibintu by'ibikavyo by'abantu bavuga ku bwanjye ubuzima bwanjye kubona ushumba abantu ukabona abantu bagiye mu nama baravuga ngo umushumba turamukorera anniversaire tumutunguze keke babanyamahanga rero ibyo aho naho ngiye kugera umurimo w'Imana muri Divine Hope Ministries ndumva ko byita Divine Hope Ministry mu gihugu cya Uganda umurimo bimeze bite ukakenshi njya mbona niyo umuntu yavuye mu karere akajya mu kandi ubuzima rukuntu mu mutonda none nkibaza wowe kubwiriza abantu bavuga ikigande ndumva ari akampara ni ikigande si nkano kisoro basi bavanga igifumbira umva kimeze y'ikinyarwanda ubishobozwa uti urakoze hariya bavuga ikigande kinyenkora icongereza ariko dufitemo n'abafumbira n'abanyarwanda tuba dufite umusemuzi waruvuze ngo umuntu ava mu karere bikamutonda none kuva mu gihugu ukajya mu kindi iyo wahamagawe n'Imana yego uri mu muhamagaro aho ugeze byose Imana iragushoboza dore ikintu cya mbere Imana igukorera ni ukunyurwa n'ubuzima ugiyemo butandukanye no bwari urimo yego iyo udashoboye kunyurwa ntiwabishobora ikindi cya kabiri ni ukumenya ko wowe utari gukora mu nyungu zawe ukamenya ko uri gukora mu nyungu z'Imana iyo uri mu nyungu z'Imana Imana yakujana n'inyuma y'ibyo byatsi kavati hankorera yego kuko birivuga neza ngo mugende mu mahanga yose yarizi ko araho bazagera bakaba bima ibiryo yego ariko avuze ngo mugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa abazemera mu babatize ariko ntibababwiye ngo hose bazabagaburira
hari abo batabagaburira. yego Bishaka kuvuga ngo rero iyo uri mu nyungu za bosi wawe uremera hagushize, kandi iyo uri mu muhamagaro birashoboka. Iyo uri mu nyungu z'Imana biratinda bigashoboka. ni ukuri. Nkubaye amasaha ndi guhamagara kuja gusezeranya abageni babiri Ntungamo, mu mujyi wa Ntungamo. Ndava Ntungamo nzasezeranya kuwa gatandatu tariki 2. yego Abageni babiri ku cyumweru mvuga y'ubutumwa nkomeze njye kwitorera Kampala. none se aho hose urahashumbye? Uyu mumama dukorana yari yarahateguye ibyumba, yego ariko atari yafungura ku mugaragaro. Aho ngereyo rero Kampala ko bari kuhatangiza batari Kampala, mbese hasa nk'aho hatangiye ari uko mpageze. Hari hamaze igihe kirekire, ariko ari ahantu hadafite imbaraga, abantu ari 6. Hageze bagira imbaraga, bagize imbaraga bemeza ko n'ibyo byumba yari yagize twagenda tukabirocinga, yego bikaba amatorero. Ariko harimo abari dufite nk'ahantu habiri muri Shema, hari amatorero yacu 2 yubatse afite n'insengero. yego Aho ngaho ro Ntungamo ndasezeranya cyari icumba bafite n'abantu baruta ba Kampala, bafite abantu bagera kuri 100. Arumva aho nzasezeranya, urumva yose ni branche zacu. abigentekereje nyine kuko niwe wagiye ubyivugiye uti banyitaga gaca, yego kubera kwiba inkoko nyine, kuko agaca ariko gaterura inkoko kagahita kayirukankana. Ubwo bandi kumva uri kuzenguruka Uganda, yego kujya gusezeranya abageni, yego mu gihugu kitari iwanyu. Mana wumva Imana ndayishimye. Imana ni igitangaza, nakubwiye ngo yo ikora ibinyuranye n'iby'abantu. Imana ikora ibinyuranye n'iby'abantu, iby'abantu batakubonamo Imana ibikubonamo. Imana itandukanye n'abantu cyane pe. yes Pastor, bigendeye byo ubuzima bwawe. yego Ubu tuganira hari igiterane tuvuyemo, so kukwiharaho pe. Njyara umuntu nabwiye nti umva ne wanareka gukamera ibi bintu kuko ndi kubona nta kintu twakwaporodinga, nta kintu kirimo iteraniro rwose, ubona ryakonje, ariko wagezeho mbona amavuta. Nanjye nahagurutse pe, nahagurutse ngufasha kuririmba girutuka, mwima ko umuntu abona ibintu birahindutse. Avuga nti Imana igukomereza amavuta pe. Urakoze cyane. Ni bya bindi Pawulo yavuze ngo ntiwafata itara ngo twikize intonga. Nukuri hari abari bantwikije intonga kandi ndi itara. Nibishoboka bishyiramo abantu ngo bakora ibi burya nta gitara bagira. Kandi koko ngira ngo wabibonye kuva twatangira nanjye nabonaga byanze. Ariko rero iyo uri umunyamwuka ugira ife, nenda ko guturika nafite ife ryinshi cyane. Sinjye warotaga bambaye agatuti, kuko bakikampaye ubonye ko abantu babadutse, ubonye abantu bari gucuruza ukuntu bagiye mu isoko baje, kandi imbere utarageraho intebe z'imbere baye bahagurutse bigiye, abantu barahagarara mu minota itarenze 25. Imana ikoze igitangaza hari. Koze igitangaza, abantu ndababwiye Imana, ndaririmba ubona bose bagize bate akanyamuneza karaje. Yego rero nibyo Pawulo avuze ngo mufate itara mukari twikize mw'abafarisayo buriya kanze nkubwira. Yego Yesu yagiye mu ijuru, abantu benshi bamwemera n'abandi baranze kumwemera, nanubu baracaro banze kumwemera. Yego no mu muhamagaro wa Concord abantu bazakwemera. Hari uzarinda upfa nabi Imana babaye niyo waza ukazura abana bo bapfuye, niyo wazura abanyirakuru n'abanyirakuruza batenda bakwemera. Tekereza rero iyo ubona abantu bazi umuhamagaro wawe bakanga ko wakora, kandi ari mu nyungu z'Imana atari n'ikindi, bakabaze ati uyu muntu we tumagurukije birakunda, kandi babizi ariko ntibemere kugira gute kukwemerera kugeza Imana ikoresha itegeko ryayo. Urumva rero ni bya bindi turi isi yacu ishaje, ariko umurimo ni uw'Imana, kandi Imana ibizi iki keneye mu bantu. Ariko bari abantu inyungu nyinshi ni Imana ibibafitemo, ntari twebwe. Nubwo abantu babigira, iyo abantu bakijwe izo ni inyungu z'ijuru, iyo abantu batashe bishimye ni inyungu z'ijuru. Rero Imana ibe yifitemo inyungu kurusha twebwe. Yego Pastor, umuyobozi w'Abaho Ministries, muri Baho bimeze bite ubu ngubu? Urakoze cyane. Muri Baho turaho turashima Imana, bahimeze neza. Babonye ko ejo bundi banshigikiye mu gukora ubukwe, Imana ibahe umugisha. kandi baho dukomeje gukora umurimo, ngira ngo arabibonye twishyura mitiweli
mu biterane twakoze, igiterane twakoze hano muri Musanze mu murenge wa Gacaca mu kagari ka Kabirizi. mu kagari ka Kabirizi, wabonye ko ari abantu bakijwe ejo bundi. Ndetse tukishyura n'abantu 60 mitiweli. Yego. Wabonye umurenge wa Rugarama mu karere ka Burera twishyura abantu 80, ahubwo abantu 90 hari 90 kuko twongeye abantu bangahe. Rero ndashaka kugira ngo nkubwire ngo minisitiri irakomeje, dufite igicaniro kiba saa 9. Yego. Buri saa 9 kuwa gatanu za mu rukerera tuba turi kuguruka umurira ijambo ry'Imana, abantu babuhuka dusengera abantu. Twatangiye turi abantu banene, ubu turi gutera turi 50 hafi na 60. Haleluya. Urumva abantu bari kugenda bahasanga amavuta, bahagira babuhuka bagahamagara abandi. Kuwa kabiri mu gitondo mu rukerera naho umuru buri kwaka, ku cyumweru mu rukerera saa 9 umuru buri kwaka. Mbese ibintu bimeze neza, abakizwa bari gukizwa, bakira indwara bagakira indwara. Imana ikugenda ikora ibitangaza pe kuri baho minisitiri yakomeje rero, kandi dukomeje gukora ibyo. Hari byinshi avuze twanakoraga mbere. Yebaho minisitiri niyerekwa ryanjye ryo kuvuga ngo nitugende tubwire abantu ngo babeho. Iyi nteko iboneka muri Ezekiel 37, aho Imana yabwiye Ezekiel ngo genda uhanurire amagufa, uyabwire ngo mwamagufa mwongere mugire mute mubeho. Turakomeje rero dukora, twamamaza ubutumwa mu mwuka ariko no mu mubiri, twagira icyo tubona tukajyana gufasha abantu bagaragara ko batishoboye. Murakoze cyane. Impamvu nkubajije kuri baho, yego, ngira ngo intego ya Concord TV show n'undi ntabwo itandukanye cyane nabaho. Yes. Nuvuga ngo intego yanjye no kugira ngo abantu bari kure n'abari hafi, abari hafi bakeneye umukozi w'Imana babe bamugeraho, abafashe gusenga. Yes. Kuko twemera yuko abantu amavuta aratandukanye, nabo biravuga ngo hari abahanuzi bato n'abahanuzi bakuru. Noneho nkavuga nti babandi bari kure, hari ikoranabuhanga ryaje. Iki kiganiro tugikoze twicaye Musanze, ariko ntabwo kizarebwa n'abanyamusanze gusa, kizarebwa no muri Australia, aba muri Amerika, abahehe na hehe. None kugira ngo dufatanye gusenga, ndagira ngo ubarangire neza ukuntu abantu bari kure, ukuntu mwasengana online. Urakoze cyane. Enda nomero urazishiraho. Yego. Wowe nomero barazishiraho, namara kuzishiraho twandikire. Icyo tukora tuguha link. Yego. Iyo link tukubwira isaha iragera ya saa 9 ugakandaho, kibona mu materaniro. Yego. Nuko tubikora. Udakeneye kujya mukeneye kunganiza nomero irahari. Hari n'abatubwira ati nge sindajya aho ngaho, ariko nyene ko nsengera biri mwihariko. Yego. Nabyo kwishiraho nico twahamagariwe no gusengera abantu. Ejo bundi kuwa uyu munsi turi kuwa kane. Kuwa kabiri. Kuwa kabiri nabwirije kuri radio Nkoramutima. Yego. I Kigali. Ndangije kubwiriza, nasenge abantu barwaye nafite ibibazo, ikintu canshimishije. Umubare mwinshi w'abantu nasengeye n'abantu batuye ibyaha bari hano. Haleluya. Naraye ntaryamye, baravuga ati mugabo turatsinzwe n'ijambo. Ariko iyo ubona umugore akwatura akavuga ati ndacaga umugabo wanjye nyuma, kandi akatura ukumva bimurimo. Yego. Ati kandi ndamukunda ariko sinzi ibintu bimbaho. Ariko mwari bazi ko abantu bohereza imyuka y'ubusambane, gusambana barabiroga. Abantu babimenye, ugasanga umuntu akunda uwo bashakanye ariko akamukunda ku mutima akarikira n'abandi. Ibyo bintu abantu babisobanukirwe bibaho. Umwuka w'ubusambanyi barawuguteza ukakubaho neza, ugashaka umugabo ukamukunda pe, ariko ukumva urariki, ukumva nta kunyuze wenyine kandi umukunda. Rero dufite benshi bakijijwe, abagabo, abakobwa baratuye. Ibyo byampaye ishema kurusha ibindi byinshi nasengeye. Haleluya. Rero gufata nomero yanjye ukampamagara, kambwira ati hari ubujyanama nshaka, hari igitekerezo nshaka, hari ngomberutse abakuri wa minisitiri yafashe icyemezo cyo kwiyahura aba muri Amerika. Neza ashatse kwishira mu mugozi, ari uko umugabo yamutaye, ariko ubu naramukasrinze. Ubu n'umukristo wacu ukomeye muri baho minisitiri. Amen. Kandi yari yavuze ati ndumva tekereza abantu bishimira kujya muri Amerika kugira ngo umuntu yumve no nageze n'igihe cyo kwiyahura. Kandi ari muri Amerika aho benshi bamwe muri gusengera, bamwe muri kugira ku misozi. Reka mbabwire ngo nta Satani atari. Rero wangenera nomero yanjye arayishiraho, murayibona. Ndaza kuyipininga muri comment ya mbere. Noneho numara kuyibona utwandikire,
numara kutwandikira ukeneye kusengana natwe kubana ku bicaniro ku byo biri kuco gicaniro twajya tuguha linki nkuko tuzihereza abandi. yego None ikindi cya kabiri hari n'ijyo uvuga ati ngewe rero nshaka kwiyabonesha b'umunyamuryango, uduha amazina yawe, dufite umuyobozi wungirije niwe ubandika, yego ari aho ngaho mu Bubiligi, agahita kwandika, yamara kukwandika nuko ukaba umunyamuryango yabonesheje. Igihe cyose dukeneye haba gukora ibyo bitana byo kureba mituweli, haba gusura abarwayi, aho kugira ute nawe ukaba uri umunyamuryango utanga umusanzu. Waba ushoboye kuririmba, ushoboye kubwiriza, ibyo byose impano ze turazakira. Karibu. amen. Amen. Nimero turaza kuyishyiraho. Yes. Ni nimero ya WhatsApp, ukeneye ko Pastor Sekazuba musengera uramwandikira kuri WhatsApp aguhereze linki ufatanye n'abandi ku gicaniro cya saa 9 kuri Zoom. N'ubuntu ntabwo mwishyuza. Twishyuza. Pastor Imana guhumugisha kuganira nawe mba numva ntakurekura, ariko umwanzi w'ibihe niki nta masaha. Nta masaha kandi ntabwo tugomba kwica gahunda kandi twagira ikiganiro kirekire cyarambirana. Ndumva tugeze ku musozo, ariko reka ngusabe ugira ijambo ubwira abakunzi ba Concorde TV show. Ijambo nababwira nta buzima Imana itahindura. Yego. Icyo kintu bakibuke. Ikindi cya kabiri bakomeze kandi bagushigikire. Burya kanze mubwire buri wese agira inzira. Kandi Concorde official, Concorde TV show. Yes. Irimo ifite iterambere ryiza. Ni channel ifite imbaraga iri kwihuta cyane, ariko ntago wari wahaga abantu ukeneye abanyamuryango cyane. Bashaka ugire abanyamuryango miliyoni. Ingo gose nibaze. Hari ibyo dukenera mwibi kuko nanjye cyane ndayigira. Hari igihe buriya kanze nkubwire nta mugabo wigira, ushobora kuyigira, ariko hari igitekerezo. Ndibuka rimwe umuntu yumvishe ndi kuvuga ngo kanamushimire, yumvishije ndimo nganira ku zindi YouTube. Yego. Imana imukoraho. Arambwira ati ndumva nagushakira ibikoresho byawe isaha ku isaha ukatuganiza. Ndakeka Concorde TV nubwo iriho, ariko ibikoresho byinshi ndakeka atari byawe. Yego. Rero ntago naje kugusabira, ahubwo waravuze ngo nababwira iki. Iyo wamaje kuyabonesha kw'iyo YouTube uba wabaye umunyamuryango, ukeneye amakuru yayo ya buri kanya. Mu bushobozi rero Imana ibahaye bagusapoting, kandi ndababwira nti gutanga bizana umugisha kurusha guhabwa. Rero Imana ikomeze ibashigikire, babwire ngo muri abantu 2,000 ndabakunda, ariko nimuyubaka muzagira n'abantu 100,000, muzagera kure. Imana ibashoboze kandi muzagere kure. Concorde TV, Concorde TV show. Concorde TV show. Yes. Concorde TV show. Yes. Abamaje kuhagira tubashimire. Murakoze cyane. Sabe Imana guhumugisha.